ewe gawe nuguturika nugushwanyuka nsomera ubwo butumwa kugira ukuntu yanyandikiye sigaye mutura imana mushire mu maboko y'Imana musomera ubutumwa fusha ruka yola namukubye nakanza hatariho nakanzi ibumoso iburyo turiya mwana ndamukunda iyo niyo nyogo yogagamo rwose niyo nyogo yogagamo yego hanyuma rero uwo mu mama yanyoherereje aya mafaranga nkuko yayamaye uraza kuyavuga ago gose gangana gute uraturitse fusha ruka akiranya ego mubyeyi we ese unamwituriki urinde Imana mushire mu gituza cye tubisabye twise mu izina rya Yesu Kristo mwami n'umukiza wacu amina wow ego mubyeyi ugira neza uzabe nk'umuzungu ndagapfusha ruka ariko na n'ubundi ko umeze nk'umuzungu ego mu mama mwiza we yewe gawe we uri mwiza pe ngushuje mu izina rya Yesu Kristo ahuri kose nishira mikro twumve kandi koko kamufashe fusha rukara ubaga muri Amerika mu gihugu ciza mani guhumugisha reka banza vuga amakuru nyogoye gabitse rwose ni ibihumbi 100 kanze ngakwere oya naga ari video ni dore ngaka nagabaze garuzuye warakoze mama wanje yola aga mafaranga ngomba kugura ubaga muri Amerika we muri ca gihugu c'abazungu ma yola iyo aika muri Amerika ni kure we ni kure cyane bazakwatire pasiporo nibyo rwose nibyo koko ubu ngubu umugore wanje na wa mwana wanje ntabwo mbaheruka maze iminsi Kigali ariko ubu ndaba ndiyo yambwiye ati niba ukiri Kigali unsanga aha naha asigaye ngagupaka ruturike rwose nashwanyaguritse kano kanya rwose ubu ndashwanyutse ubu ngubu ngiye gutwika icokezo na burushete nukubavangira byose bagaturika bakazana go mafaranga gakongera gakikuba Paul ngo ujye kumusura ugeze muri Amerika uko bameze ute ngeze muri Amerika bavugaga ikinyarwanda hariyo n'abanyarwanda wumvaga sate kuvuga ikinyarwanda namuganiza mana we kubuduhuye namuhobera mana we rwose yo kamubwira inti none wambabara ukicara mwaguno mugongo ukagugumaho wamushobora kubera Imana ari gihe namushobora mana kamuheka kamutambagiza muri Edeni rwose muri bwa busitani bwa Adamu na Eva yego asubu koko inyo dusa n'abagana ku musozo w'ikiganiro ubu ugiye kuyakoresha iki utubwishije ukuri aga narimwe ko ndagagura urukumva ko ndagagura wabyakiriye gute rero nawe ni umusitani nahise ndurika twahuriye imbere y'amazi gari nkanga tudora yanyogosha yaje ndakapfusha rukara ati bayizanira ifiriti n'umuceri n'inyama byose avano yaturitse fusha nawe nyarabwaye na mashini ukareba indirimbo yarantunganyije kujya munsi yampaye ibiryo ndajya ndaturika disi ariko disi ibiryo by'ikigali uzabikumbura oya bajyaga neza rwose bajyaga ibiryo byiza pe nta biryo bajya bitariho inyama ndagapfusha na marigarine na mayoneze na bureba byose biba bihari uzajya wakumbura ego mana yaremye abanyakigali Kigali ni abakire gusa bakize bafite amafaranga
mfite amazu meza bafite imodoka nziza mana we cyana pfusha rukara yo rwose ngaha aba rwose mbifurije umwaka mushasha w'ibihumbi 2022 yego kiguzabajye yego bazagujye bagushwanya gusa rwose kandi koko nibyo rwose inshuti zanjye sinatuma nzibura ni ukuri kw'Imana rwose wow jije Imana ije ibongerera umugisha ibongerere n'ubugingo ibongere n'iminsi yo kubaho n'ubutunzi bwabijira bwongera bube bwinshi cyane rwose usuhuze cyane Imana ikurinde nabikurinde Imana iguha umugisha mwinshi amena ushukomeza utumike mana we kuri nzajya mbikora jungeraho ndagapfusha nzajya mbikora ndagapfusha rukara rwose GASARO TV. sibyo agakora ikosa atagagombye gukora ariko yagatutse n'undi muntu rwose akareba nk'umuntu wenda akaba ari waturikana katuke papa wanje ndagapfusha ruka narababaye we ayiwe wararize nanjye papa wanje arambwira ati ngwino muhungu wareba yagoya yo warabibonye nawe yago niko yambwiye yo warize gute nararize navuze iti ayika mana we cyakoze ndi no gusenga Imana mvuga mana yaka umuhindure ayiwe ahinduke nokuri niba inzoga zaramunaniye ajanywa amazi n'amata cyangwa amata n'igikoma n'amasukari byose baje baramuvangira aba ariyo nyogoye iyogoco nuko akomeje koga ari gutuka abantu abo yatuka yarasaze yaraturagaye akaba aramuturikije akamuturitse agaturika nk'ikibombe agapfusha ukabona yamanyutse pfusha ngaye nguko inyogo yola uyu munsi rero impamvu wenda twicaye aha ngufitiye surprise nibyo niyo nyogo yawe iyo niyo nyogo wogagamo pfusha rukara ayika mana we nukansetse hanyuma hari umumama uba muri Amerika ni umuzungu muri Amerika ko habagamo n'abirabura b'abanyarwanda azanjana yo azakujana rwose ngura mwico gihugu arakagira Imana n'umugisha uramwumva ewe gawe nuguturika nugushwanyuka nsomera ubwo butumwa yego kugira ukuntu yanyandikiye sigaye mutura Imana mushire mu maboko y'Imana dusomera ubutumwa pfusha ruka yarambwiye ati mugira ibiganiro byiza ndabikunda uyu ari kundogoya wimpamagaramwa yola namukubye nakanze ahatariho nakanze iburyo hanyuma muri make ni message ndende yaravuze ati umuntu bita INYOGOye ndamukunda cyane ariko nabonye kira kiganiro nuriya mukobwa nekeza ko cyababaza Dafroze hanyuma ndamusona niho biriya ni showbiz ni ikiganiro bisanzwe kuko twese turabizi ko afite manizabayo nikuze Dafroze rwose hanyuma nambwira ati rero guri cyane ibiganiro byawe kandi ndagukunda nawe hari umuntu nabonye iwawe nifuza kuba naguhereza ubutumwa ukazamumpera ati ni INYOGOye turiya mwana ndamukunda iyo niyo nyogo yogagamo rwose niyo nyogo yogagamo yego hanyuma rero uwo mumama yanyoherereje aya mafaranga nkuko yayamaye uraza kuyavuga ako gose gangana gutyo uraturitse pfusha ruka akiranyaguye kamba nangahe yavuze nangahe ibarire urabivuga ndabizi ko iki kiganiro azakireba kugira ngo anumve yuko ano mafaranga yakugezeho hanyuma ndakubwira yego 30 yego 50 60 70 80 90 90 90
ijana nikimasa cinka ndagapfusha ego mubyeyi ngo shyiraho mikoro utubwire. ego mubyeyi we ese ubu namwitura iki yewe gawe njya kumutura kano kanya yabike sha kanze musengere yego nukuri Imana yo imuhe umugisha we mana we ayiwe reka mushire imbere y'Imana nukuri pe mana yo mwijuru mana ifite imbaraga n'ubushobozi bwinshi uyu mumama wakoze ibi bintu umuha umugisha agamafaranga yampaye uzamukubira inshuro nyinshi uzarinda amagarage urinde niba afite n'abana nabaza uzabarinde niba afite n'ibicuruzwa bizunguke niba afite n'inzu itarimo etaje mana uzayimwongerere inzu ifite ama etaje 10 nukuri musabiye umugisha guva ku mana agamasaha tugezemo yego Imana yarebe ubu nawe ahari ikomeze imugoteshe abamarayika bo mu ijuru abakarobi n'abaferosi bamugote bamurinde Imana imushire mu gituza cye tubisabye twise mu izina rya Yesu Kristo mwami n'umukiza wacu amina wow ego mubyeyi ugira neza hindukiza ingofero tukurebe neza ewe gawe yewe ai ana we INYOGOye garuzuye n'ijana ndagapfusha rukara inyo urumva umeze umutima umutima gwanjye kugiye guturika kugiye gusandagurika ayiwe kubera ubyishimo nukuri twose yo dore ahise ananyandikira ndamubwiye ni turi kumwe n'inyogo nubibona utuvugishe impamvu mbimubwiye ni iyi ngiyi yambwiye iki kintu yarambwiye ati INYOGOye numvishe avuga ati ndashaka kuzasezerana ati byibuze mbaye muhaye aya ngaya niyo yabura andi mafaranga atari ko ndifuza ko manish zabayo nikuze da froze byibuze baba nk'umugore n'umugabo bakabana mu buryo bwemewe n'amategeko hari ikindi gishobora kubura akamamagara w'umubyeyi akambwira ati ibi nibihagije ati yego nubundi ariko bakabana neza sibwo urumva atari byo wifuza nibyo koko kandi koko urumva yuko ni umubyeyi mwiza burya umuntu gutekerezaho ni umubyeyi arakagira imana nyinshi nubwo dufite imana imwe rukumbi ariko arakagira imana nimwe abamarayika bo ni benshi baje bamugota hose n'inzu abagamo n'uburira ryamagamo bwose baje baba barimo dore nguyu ngaho muvugane yari yambwiye nitubonana muvugane kankire loudspeaker kugira ngo tukumve ngaho vuga ni imfura bana we yewe gatata we mbega umuntu koko imana yaramutunganyije yewe we mana we ndagapfusha rukara koko niyo mpamvu ambaye agamafaranga gangana gute ego mafaranga cyakoze nagushize imbere y'Imana ishobora byose izakurinde rwose uzabe nk'umuzungu ndagapfusha rukara ariko na n'ubundi ko umeze nk'umuzungu umumama mwiza we yewe gawe we uri mwiza pe ngushuje mu izina rya Yesu Kristo ahuri rwose umubiri shyira mikoro twumve kandi koko kamufashe pfusha rukara ubaga muri Amerika mu gihugu cyiza mani guha umugisha reka banza avuga amakuru INYOGOye ni meza mama wanjye umeze ute ibintu nashwanyaguritse waturitse turagaye bagampaye nagabitse pfusha rukara nagabitse rwose ni ibihumbi 100 kanze ngakwere oya ntago ari video ni dore ngaka nagabaze garuzuye warakoze mama wanje yola agangaga
aga mafaranga ngomba kuguramo inka y'inyana. Nzaguramo inyana, nzaje kugwatiza inka ifite amezi. Urukumva mama wanje? None izambyarire. Genda nywa amata ndakapfusha rukara. Turike pfusha rukara. Anje mbe nkagucumeze ndagapfusha. Mana we. Wanyweye amata mana we. Ubaga muri Amerika we muri ca gihugu c'abazungu ma. Yola. Aiga muri Amerika ni kure we. Ni kure cyane. Bazakwakira pasiporo. Nibyo. Rwose. Nibyo koko. Mama wanje. Ko ndari kukumva. Ubu ngubu umugore wanje na wa mwana wanje ntabwo mbaheruka maze iminsi Kigali, ariko ubu ndaba ndiyo. Uyu muntu umbaye gana amafaranga. Urukumva? Yambwiye ati niba ukiri Kigali unsanga aha naha. Asigaye ngagupaka ruturike. Rwose. Nashwanyaguritse kano kanya rwose, ubu ndashwanyutse. Yego, ntuzayapfusha ubusa. Oya? Yapfusha ubusa ibintu nk'ibyo. Uzagimenya ubwenge. Ubu ngubu ngiye gutwika icokezo. Na burushete. Just nukubavangira byose bagaturika bakazana go mafaranga gakongera gakikuba. Ingo mama wanje rwose bise mbibona rwose. Ikibazo nuko telefone yawe utagira WhatsApp ari kujya kuvugisha. Izo mfite ni za zindi z'amatushi rwose. Imana nifatisa nayo nzayiguha. Ndakomeza ngusengere mama wanje. Fukama rwose, fukamusenge. Uri mu gitondo ndaje ndakubita amavi hasi nigashake gazakoboke. Fusharuka rwose. Uwo mwana n'umukobwa rero uwusuhurize ndamukunda nawe iwakugezaho ibyo bintu. Ubu ngiye guhita mugurira amabomba, amabiswa, amata y'inka byose ndamujanira. Ntumuha amabombo menshi cyane, ntabwo ari meza. Mupakare ku mata y'inka. Okay, n'amabiswi. N'amabiswi. Ntuzamuha isukari nyinshi, ntabwo ari nziza. Sawa. Nibyo. None mama wanjye. Ingo. Nabonye ukunda kakayo kitwa nguvu ntabwo ari nziza. Buno nazivuyeho ngakonyaje. Oya, unywera yo mata, unywe amazi. Ingo mama wanje nkareka goma yoga. Gatazanturitse ibiha. Ingo mama wanje urakoze. Nawe guguhe mwinshi iguguhe ikongerere. Ingo mama wanje urarahajyana. Ni ku manywa iwabo. Ino bwaho umanye.
nta netoroje ufite wakubita umutwe ku nzu ndakapfusha rukara. ndishije kukumva n'ukuri nibyo rwose kubera ko ubu ndaryamye ntabwo sinshaka kumbona ndi mu buriri ubu ngiye kugusengera nanjye iyo wacapu uzayimpa kare yego rwose. urakoze cyane mama wanje, mani kuri ndi guha umugisha. utuma ubutaha nagaruka yego bayi. uzamureba kuri Gasaro bayi turasubira. yego urakoze cyane yego ngo yaturitse. urakoze yego inyogo no mu mama rero yari yifuje ko muvugana yumve ko ubutumwa bwawe nabuguhaye ariko urishimye cyane mutima gwanje kugiye no guturika. ubonye asa n'abazungu. Imana yamuremye neza mana we. akwemerera ngo tuzagushakire pasiporo ngo ujye kumusura ugeze muri Amerika waba umeze ute? Ngeze muri Amerika bavugaga ikinyarwanda. hariyo n'abanyarwanda wumvaga se atari kuvuga ikinyarwanda. namuganiza mana we. kuba duhuye namuhobera mana we rwose. kamubwira inti none wambabarira ukicara mwaguno mugongo ukagugumaho wamushobora kubera Imana. hari igihe namushobora mana kamuheka kamutambagiza muri Edeni rwose muri bwa busitani bwa Adamu na Eva. yego rwose. asubu koko inyo dusa n'abagana ku musozo w'ikiganiro ubu ugiye kuyakoresha iki utubwishije ukuri? aga ngaga narimwe ko ndagagura urukumva ko ndagagura inka. yego nshobora no kuja kugwatiza inka urukumva. yego iyo nka nagwatije ikabyara ikimasa kandi nshaka inka ishaje. ahubwo amafaranga urukumva. yego amafaranga ngiye kugenda nguremwe amakesi bw'inzoga bw'inzoga rwose. hanyuma ubundi baje baramwe bari no kujya na burushete n'ikirayi. gucuruza rwose. nayo izo nizo uzajya unywa. nizabakiriye nizabakiriye abadeja usharuka abadeja badeja baturutse impande zose bakaza bakanywa bagatwika. ngiye kubaza ibibazo bibiri ngo reka ujye no kuruhuka usange Imana izabayo ishimwe. hari igishimwe nikuze dafroze. muri quartier iwanyu bagufata gute? uri bagufata nk'umuntu w'icyamamare muri quartier rwose. ewe muri quartier ubu bari kuvuga ngo ngo isa ni boy bura byamaze kuba. ubu niko bari kuvuga batari ikigari gushwanyuka ari gushwanyangurika. bati Imana yamufashije rwose. yego ati buragiye kuba umuntu mwiza ase n'abanyamugi b'Kigali rwose. neza ariko ibyo uzakora byose nizere ko utazibagirwa dafroze rwose man. niyo nzaba umukire kagura n'imodoka nkubaka n'igipangu inzu imeze ukuntu inzu imeze neza urukumva ntabwo nzigera mwanga rwose. bwa bukene mwabanyemo tugumane muno muzabo tugumane. ururabo raruzi se rwose ruri no mu kibindi ndakapfusha. ni ivaze ntabwo ari ikibindi bayita ivaze. pfusha rukara. nubwo mbere se naryo uribonye ari cyose. Ikigali ho ziteye ku muhanda ukumva kubera ko ntabwo narebye hose rega narebaga imbere zanje kinjira no mu nza ko kanya vuba rwose. hanyuma rero ni ruzungu ndagapfusha. ni ruzungu neza usigaye ufite na Laban. izina zivanye Kigali. Rahira. ni umuntu wazinzaniye ati isa ni bo ambara pfusha rukara. ntabwo ndabona ari sawa. yambwiye ati ambara uturike yahise azimpa ndavuga iyi nayo ni impano. ambara turebe.
ahakosha isa niyo boy disi cyo kora abantu baramwikundira ndabona yashyizemo n'akarongo mu mutwe rwose bananyogosheje i Kigali. hanyuma wahuye na Payasi DJ Payasi nta musitari ukomeye mu Rwanda. Payasi wa muhundu uririmbo muremure nane barumuzi. Banyeretse abantu batandukanye mana beza b'imfura z'u Rwanda. Wabyakiriye gute rero nawe ni umusitari? Nahise ndurika twahuriye imbere y'amazi gari nkanga dore yanyogosha yaje ndakapfusha rukara ati bayizanira ifiriti n'umuceri n'inyama byose avano yaturitse. nawe nyarabwaye na mashini ukareba indirimbo. yarantunganyije kujya munsi yampaye ibiryo ndajya ndaturika. Turika disi ariko disi ibiryo by'Ikigali uzabikumbura. Oya bajyaga neza rwose. Bajyaga ibiryo byiza pe. Nta biryo bajya bitariho inyama ndagapfusha na marigarine na mayoneze na purebo byose biba bihari. Uzajya kumbura. Ego mana yaremye abanyakigali. Ubu none wakubwira ngo uzanye na dafroze i Kigali mwibereye wabyemera? I Kigali ni heza sibyo? Ariko njewe i Kigali. I Kigali numvaga ntahatura. Kubera iki? Kigali nabakire gusa. Bakize bafite amafaranga. Fite amazu meza bafite imodoka nziza mana we. Tana bayo. Fusha rukara. Yo. Rwose. Warishimye disi. Cyane. Nukuri ndumva rage nishimye ubwo inyogoye yishimye. Hanyuma inyogoye uragenda ubwira nikoze dafroze gute rero tubwira ikintu bumubwira ukigera mu rugo. Usko ndamubwira ndi rero madamu wanje dore amafaranga nahawe na mama wanje utuye mu gihugu ca Amerika. Ukumva tingaga ugomba kwicara mu ma etageri garimo inzoga ukagacuruza nanje nkaja gucoma mu cokezo ukajaje uranyereka go wungutse nanje ngakwereka go nungutse. Fusha rukara kabisa twose uzubwenge twose neza cyane kabisa. Imana izamfashe urukumva nzaje ndabona abakiriye. Yego twose uyizababona usisa niyo boy ari umuntu utakimuzi we nakuraje ubwazo ugira na keya no gusetsa abantu umuntu yazi wawe gusaje ngo umwisekereze aruko twose ngo uzayita ngo inyogoye bar. umva ico cokezo nzakora ntakubeshe pe urukumva. Yego nzazana icapa urukumva nindangiza nzane nakabaho karekare bite ngiteramo imishumari kizane njaje ndacanura buri nimugora ku buryo kitazanyagirwa ngitere nkahandi impande y'umuhanda. Urukumva ndikumva nindangiza nandikeho Yago TV show isani upoho inyogoye yogamo ushawukara kandi nzabikora. amena Ejo cange ejo buni nje ngomba gutwika. Imana izagushoboze no kuri kandi yumva ubusabe bwawe sibyo? Ingo rwose muje mukomeza mumvuganire no kuri kw'Imana. Gira icyo ubwira nabagukurikiye kuri iyi saha tunasoza bari hano niho bari abantu bankundaga bose ngaha aba kose bifurije umwaka mushasha w'ibihumbi 2022. Yego kiguzabage yego bazaguje bagushwanya gusa rwose kandi koko nibyo rwose nshuti zanjye sinatuma nzibura no kuri kw'Imana rwose. Wow. Jije Mana ibongerere umugisha ibongerere n'ubugingo ibongere n'imisi yo kubaho n'ubutunzi bwabijira bwongera bube bwinshi cyane rwose. kandi nukuri n'umuntu wifuza gufasha inyogoye bakomeze bamufashe atera imbere nawe isa niyo nzacuruza mpaka unacome mpaka
rwose nawe nzaguhamagara ni ukuri kubwira indi ngwino urebe yego ni ukuri rukara babantu nzaniraga bampaga amafaranga ukayazana ngwino urebe icyo nagamajije neza pfusha rukara yego mucaro mbahindurire abana najaga nkorera nibabyara abana nanjye nzaje ndabwira indi narabakoreraga mukampa amafaranga uwo mwana wawe ngwino mugurikira ikijana ni ukuri rwose cyangwa se nawe ukimuhe kuko bakugirira neza kimugurire njyewe ukimugurire ikijana ni ukuri ni byiza kubuzirikana ntabwo ijana ryampombye ni ukuri igiceri cy'ijana nta ryampombye cyangwa ukamugura n'ibintu by'ibihumbi bibiri byaba ari byinshi uri umucuruzi kaba ari menshi igiceri cy'ijana ariko nibyo rata bibiri ni inyungu ku mucuruzi arizo utangagamo imisoro urukumva yego rata ipatante imisoro y'ukwezi ugatanga ejo heza ugatanga ibishingwe byose ni menshi niyo nyungu nta watuma uyatanga rwose watanga nk'ijana ku munsi ni ukuri ijana rimwe ku munsi ntajyaho umuntu imana yahaye umugisha amen rwose inyogoye aka isa new boy ni ukuri ndagushimiye cyane kandi ndishimye ko byibuze unezerewe kuba umuntu yavuga ati reka ngurire isa new boy ikintu gitoya ariko bikagushimisha gutya ni ukuri ndagushimiye cyane kandi uzakomezanye uwo mutima ngaho taha rero usuhuze cyane imana ikurinde imana iguhe umugisha mwinshi uje ukomeza utumike mana we ukuri nzajya mbikora jungeraho ndagapfusha nzajya mbikora ndagapfusha rukara duturike dushwanyagurike ubasuhuze rero mu rugo watashye cyane murakoze cyane ndagenda naturagaye GASARO TV.